Hello, my name is Nyanja. Uyu munsi nakuzaniye prank aho ngiye kwigirikira ngisha abantu inama uburyo ngiye kwiba amafaranga ya papa. Ariko mu by'ukuri ntabwo ndaba nayibye, ariko mugiye kureba inama bagiye kumbwira. Okay, let's go. Three. Hari akantu njya ngo ungire inama, sibyo? Muri iyi minsi, iriya minsi yashize, sibyo? Umupapa wanjye yambwiye ati ngo sangurira igare, kuko ngiye nkunda kunyonga igare cyane. Ariko noneho muri icyo gihe yanyemereraga igare, yarambwiye ati Rero umusore wanjye, itonde, nta mafaranga nari nabona, igare nzarikugurira." Ariko ikibazo, ahora ambwira ati nta mafaranga ngo afite. Kandi uyu munsi ikintu cyantunguye, yagize gutya akimara kuva ku kazi ari kuruhuka, umuntu afashe ikintu cy'ikibage agikubisa mu cyumba, ngira ngo ni twa kundi abazanye utuntu two guteka. Ndebyemo nsanga ni amafaranga. Igikapu cy'amafaranga? Igikapu cy'amafaranga. Cyuzuye amafaranga? Cyuzuye amafaranga. None ubu ngubu bari kunshanga. Gushaka kuyamwiba. Uranze? Waba. Usigeho, sibyo? Usigeho. Ngeze mu rugo nsanga afite amafaranga, ariko ayo mafaranga yari ayashyizanye mu gikapu avuye mu kazi agiye kuruhuka. Amaze kuruhukaho, ngira gutya ndamubwira ati: "Papa, wowe ushaka iki?" Ambwira ati nimunzanire fanta ngo yari mu kabati. Ndamfata bag nyijyanye mu cyuma, nsangamo amafaranga menshi, ariko nibuka ko yari nanyemereye n'iryo gare. Ariko ndi kwibaza uburyo iryo gare naribona ute. Ariko ikintu aho ngaho, ikintu nashakaga, ndi kwibaza uburyo ayo mafaranga nayajyana atabimenye, cyangwa se nanone, sibyo, nubwo wagira gutyo ukambabarira, sibyo, ukambabarira ukamfasha nkabona uburyo mpita nyabona akangira mu biganza byanjye, sibyo, nubwo iyo haba harimo ibihumbi mirongo ingahe cyangwa miliyoni 30, ariko nkabona ayo mafaranga, sibyo? Mwese niba wayabonye, kuyageraho byaba binanijwe n'iki? Ikibazo ni ukuyajyana, ikibazo ni ukuyajyana. Kubona aho uyashyira se cyangwa Kuyahabona nahabona, sibyo? Ahubwo kugira ngo mbone ko ntankeke, kugira ngo ntankeke. Ese niba ari we mubana wenyine, urumva yareka Njyewe, sibyo, tugize gutya tukabipangana, urumva wagira gutya ukagira gutya mu rugo, wahagera nkaguhereza ikibaga, nkakiguhereza, wahagera ugahita ugicomoka ukakijyana. Wese yaba ari We yari ari kuruhuka. We ikibaga kiri mu cyumba, kiri mu cyumba. Namaze kujya harimo amafaranga, mana yanjye. Ariko ngiye nyine ngo iryo gare ngo azarima, ngo azajya ute, ariko Kuki utamuganiriza ngo arikugure? Ambwira ko ntayo afite. Kandi bakarenga ukayabona. Kandi nkayabona. None ubu ngubu ndi kuvuga ati nta buryo Mu rugo wamfasha. iwanyu ni hehe? Ni kwa Nayinzi, ko bari bamuhaye ikibari muri iyi minsi, avuga ati ntaba agiye mu gutya aje aza ayazana angana gutyo. Rero wakoze ikosa rya mbere ukiyabona, uba wanyuranyeho, none nta kintu yagufasha. Kweli. Ntabwo uzi ahantu hari ikiraro. Ambwira ati jyana iki gikapu mu cyumba, mbona azanyemo amafaranga. Ati aya mafaranga ndayafata gute? None nabuze umuntu twafatanya ngo wenda tube twanayajyana, tube twanayajyana. Mube. Tube twanayajyana. Ubu umuntu mwafatanya ngo mube mwayajyana? Ariko umuntu wamfasha ngo ngire nk'inama, sibyo, kugira ngo mbone uburyo nyahakura ngo ndanyajyana. Umusore, urwo urumva ari ndakugira none se uragira ngo nkugire iyihe nama yo kugenda ngo uyibe se? Uburyo nayajyanamo. Uburyo wayajyanamo? Yego. Urandebye ubona ngenda umuntu Oya, wakugira inama yo kwiba papa wawe? Ntabwo ari ukwiba, ni nk'uburyo nayahakura basi nyajyana. Ukamubwira hari ukuntu uvuga ati sibyo ntose. Vuga utanyagira, ndi kukumva. Nubwo wamfasha, sibyo? Nubwo wamfasha nkayafata mu ntoki, basi nanasanzemo na miliyoni 30, sibyo? Ntabwo wambona imwe arimo pe, nakemeza nkagira ikintu nakora ukamfasha uburyo nayabona. Ese washaka kwiba siko? Ese ikibazo Ese wumva hari amahoro wagira? Ikibazo nanone yarabinyemereye. Yarabikwemereye, tegereza igihe icyo yakwemereye akiguhe. Niba natakiguha, mugayo uzamujyaho, si wowe uzajyaho. Ariko ntabwo nakugira inama yo kugira ngo ujye kwiba papa wawe, ntabwo nayikugira rwose. Umubyeyi ni nkundi, ntange ari njye ntabwo nayikugira. Gusa ubwo nakugira inama ngo ujye kwiba siko, uramwiba, wibe papa wawe ngo ni uko igare atariguhaye? None se ntaguhahira cyangwa ntakurihirira? Ikibazo tugiye gufungura. Nubwo mugiye gufungura rero se ntazakurihira ishuri? Ni si we ukurihirira? Yego. None se niba akurihirira, wowe urumva ushaka kumwiba kugira ngo inyungu ni iyihe urakura? Se uyajyanye ukagenda n'ubundi ukayarya umunota umwe, wabigenza ute? Ejo ukagaruka kandi ugashaka kugaruka mu rugo. Ay, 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 ay. Nta nama nakugira yo kwibaza muraho, ntayo pe. Njye ntabwo nayikugira.